Ngize amahirwe abakikara twari kuri iraga amahirwe cyane. Buriya hari ikintu kimwe ndi kwibaza, ko nagize amahirwe ndamucika, none iyo bamfata twari kuriya. Ubu igihe mporaga nagira amahirwe rwose, nagize amahirwe ndamucika, natwari kureba ikigo. Ariko Mana urakundaga pe, Mana urakundaga. Uriya munyarwanda ndamucitse mwa we, twari kuri iki. Dore mu rugo turakira amafaranga. Imana ibonye ko ntacyo twigirira, avuga ati: "Mwana wanje rwose, nawe ugenda wibereye." Ngo rwose gariya ni amahirwe akomeye Imana intije muri aya masaha. Ibonye ko twari dukenye, avuga ati: "Uriya mwana, kubera ko wakoreye Imana igihe kirekire, ndagufashije, ntibaragufata." Ubwo ayo naya Gukubura we, bite byawe, amakuru? Ni meza. Ese ko utazanye ubwatsi? Ushize hariya hirya. Ihe? Hariya hirya imbere gatoya. Ubwatsi wa mwana, ko wifumbase kandi ndi kubona wajya ntiwahiye, wari uri mu biki? Ubwatsi buri hariya hirya. Kandi umuntu yifumbata avuye kwahira. Nyine ko nabwaye bwananiye, mbushira hariya hirya. Wa mwana, urananiye, urananiye pe, urananiranye. Sinari gukora iki? Eh. Ubwananiye, ubwo wasukaje kubwikorera. Ka tugende icyo uje kubunyereka, tugende ubunyereke, ihute. Twagiye uje kunyereka, ariko kubera ko yuko unyemereye ko buhari, ubwo burahari, ndabyizeye, kambe ndikuburira. Burahari, nta kibazo. Urabura kumbesha. Ntabwo ndi kukubesha, burahari. Ufite ibibazo. Manzi kubure, ubwatsi burahari. Ntabwo ndita ngo mukuru we n'inshuti yanjye. Ngegera we, biriya biri hano haruguru y'iwanyu, kijana sanzeri kiri ku birando. Ese uno muhoro si uwanyu? Ese uwo muhoro si uwanyu? Ubona ko n'umufuka ari uwacu, n'umuhoro ni uwacu. None abitaye bigenze. Oya, ni abana bari kubirandura. Abana wirukanse ubaye iki? Nubaze, yirukanse ubaye iki? Wirukanse ubaye Ni uko ngubonye ufite umuhoro, ndavuga reka niyirukire. Uwo muhoro umuhoro kandi ari rwa uwanyu. rugwande. Ni urw'abo bana. Naho kubaza n'umuhoro urwanya turebe. Umuhoro rwacu umenya ko uri Uyu mwana mu nzu. aratunaniye pe, aratunaniye. Oya, ni abana, ntabwo ari nje. Si urubona zino ntoki zabiranduye? Ntabwo ari nje, ari kubesha, ni abana. Hano hepfo. Ni abana. Mbese wa mugabo weho, ni guco bazaga batari no gusuhuza ngo nta namwiriwe. Mwiriwe, ariko igisambo. Oya, ntari. Naze hano vuba. Nose we, ari kumbeshera, ari kubesha. Pfukama, pfukama, waratunaniye. Ntabwo ari nje. Oya, ntabwo ari nje, ntabwo ari nje. Oya, buretse ndacihanira. Ntabwo ari nje. Ako mukuru wawe, wirengagije ko nta n'ibyo dufite byo kurya, none we ubura ni ukuri tujye mu myaka ya rubanda. Oya, ntabwo ari nje, ari kubesha, ni abana rero bari kubirandura, bahoze bari kubirandura hariya haruguru. Bitwa bande? Abo bana nje ntanabakwereka, ni uko mubonye nyine agenda umuhoro ashaka. Tugende kubatwereka kuko urananiranye, urananiranye, tambuka. Tambuka. Wabiranduye, ujye kubimaza iki? Nje wabiranduye. Wari ugiye kubimaza iki? Ngiye kubyotsa. Oya, nari ngiye kubyotsa, mumbabarire. Oya, ni mumbabarire. Wari ugiye kubyotsa mu rugo rwanyu? Ngiye gucana ikiraro ngo mbyotse, inzara yarindiye. Wa mwana, uratunaniye. Mbese ufitemo isambu? Akira bino bintu byanjye, ariko ninongera kugifatiramo. Oya, urakoze rwose. Nta na kimwe. Wumva urakoze kabisa, turi hamwe. Sawa.